Umva, ubu nje guhangana nawe. Nje guhangana nawe. Ibintu wigize ntabwo mbishaka. Ariko se mama, uhora iki? Ah, kuri n'umunyagasu. Zana inda. Wapi? Ko yavuye mu rugo mbona ari umwana mwiza ufite ibigango, nkaba bimeze bite ubundi muri make? Oya, nako yameze nta kibazo, nibyo byiza, ari gukora agasiporo gahoro gahoro. Nagenze ndabona. Ese ubwo wari uzi ko ndi kugushima imbere y'umugabo? Hari ikibazo se ma? Nta kibazo gihari. Ntekereza ko nta kibazo twaba dufitanye. Umva, ubu nje guhangana nawe. Nje guhangana nawe. Ibintu wigize ntabwo mbishaka. Ariko se mama, uhora iki? Ah, kuri n'umunyagasuzuguro rero, reka tuvuge n'ibindi, dusubire ibindi. Ni uko nguko umukazana yifata imbere ya nyirabukwe, ni uko nguko wifata imbere ko Nifashe. Mana yanjye, nagenze ndabona. Ariko se mama, uhora iki? Ngaho ibi ni ibiki noneho uri no kunyiherezaho se? Ma. Ntabwo ndi mama wawe. Ma. Ntabwo ndi mama wawe, please. Soma ko ubizi ko ngukunda. Urankunda, ndabizi. Ariko buriya ni ibiki wahaye umugabo umwana wanjye ari we mugabo wawe? Umugabo wanjye turakundana. Narabibonye murakundana. Sema ko nta kintu nigeze nkugira, kuki unyanga? Kwanga bifite ishingiro. Ariko n'ubundi reka tureke gutongana, ugiye guhita utaha. Ariko narege urantahisha se muko? Aha ko ari umwana wanjye, urantahisha mu buhe buryo? Oya, ntabwo ndi Guhita kukwirukana. ntaha? Ma, ntabwo ndi kukwirukana. Ehe, yewe. Ubundi se nza wavuye mu cyaro nzana hano? Ariko si ubundi ma, kuki naguye cyo kumwe ukabanza ukanywesha? Nkwizeye. Wumvaga nkuroze se? Yego ye, umwana wanjye si ibyo yamukoreye byose ntabwo mba mbibona, ntabwo mba mbibona ko. Utekereza ko naroze umugabo wanjye? Cyane, kuva hasi kugera hejuru. Turashize mama. Ma, umukristo nkanjye? Ariko abakirisitu baraho. Njyewe? Yego, umukirisitu uri kujya mu rugendo rujya mu ijuru we. Cyokora muzi kwiyambika uruhu rw'intama kandi mo imbere ari amasega. Wabanze kumva kuri kumbabariza umutima. Nari nawubabaza, ahubwo ndaje mpangane nawe, mpangane nawe, uhagarare hamwe duhangane. Ma, ntabwo nzahangana nawe, ko uri umubyeyi nkunda kandi ndanakubaha. Urukundo rwawe nararubonye, mama shenge. Ma, ntabwo nakurogeye umuhungu. Amakuru yose ndayafite, madamu, amakuru yose ndayafite guhera ku ikuru rya mbere kugeza ku ikuru rya nyuma. Suzugura akanyifatira uko yiboneye, ntabwo nakomezanya nawe. Ntabwo byakomeza. Mama. Komera mwana wa. Nse, Komera, komera. siko wazindutse? Yewe, mba ndi kota akazuba. Kadatu. Mba ndi kota akazuba. Umeze ute se, waraye? Izatira ko utandi urimo wivugisha se? Uzatira urimo wivugisha. Nta kibazo, nta bintu byinshi nari ndi kuvuga. Kazana we yabyutse se? Ntabwo mbizi, ariko namubonaga muri salo, umukazana wacu mwiza. Biranshimisha yo mama wanjye ariwe ushima umukazana. Yewe, wahisemo neza. Biranshimisha rwose. Urimo kuza kwicarira hanze se? Sanze cyangwa ahubwo nawe nabimenye mwasuzanyije se? Ntabwo nabisohoka. Ariko chéri wanjye, ujye ushyiraho n'agatenge maze. Ariko mama nawe. Ntabwo ari ngombwa. Aba ni abajene, mama. Ujye ushyiraho agatenge, nibyo biba ari byiza kurushaho, sibyo mukobwa wanjye? Okay, negurire za nkweto Nta kibazo. n'imyenda, agiye kugenda. Ntarebe. Sawa. Okay, nta kibazo, ariko izina ariko nsanze wabyutse. Nazindutse. None ko wadusuye igihe kirekire pe, ariko ntabwo ari ukundambira, nta nubwo ari ukurambirana, ariko ndi kwibaza ko ukuye amatungo. Iby'amatungo bubyihoreye. Oh yes. Byose bubyihoreye, ndacyari hano. Oya, ariko ntabwo ndi gusobanukirwa. Ndacyabakumbuye, umukazana wanjye. Ndabikumbuye se. Ndacyamukumbuye, nawe ndacyagukumbuye. Ubwo rero Urukumbuzi rwo nta kibazo rwose, nta kibazo n'undi ntabwo rwapfa gushira, ntabwo rwapfa gushira, ko ntekereza ko urumva twabonye imyaka myinshi. Rero maze imyaka ingana gutya tutabana aba ari ikibazo, ariko iminsi 7 ni sibaye. Ugize amahirwe nza ndi muri congé, ntabwo ari nka kera ajya guza ugasanga nagiye mu kazi cyane cyane, ariko cyane ko nawe ufite urugo rwawe reka. Ntabwo Mfite urugo uza kumvisha ko nari rwanjye. iwanjye, ariko hari Bibaye ngombwa se rega no kubana nakwigumira aha rega. Kubana se? Oya, ndabizi ko witonda mama wanjye, rwose ndabizi ko witonda. Umwana mwiza. Naho undi nta kibazo, ubwo ugishaka kuba hano siko icyumba cyacu kirahari, nta kibazo. Ndisanga rega N'abandi mu bana bashyitsi banjye. Oya, nta kibazo, uhawe ikaze wanjye, Ndisanga. uhawe ikaze cyane rwose. Yewe, ubu se izuba rero rimaze kuba igikatu, reka ndihunge. Nanjye reka babanze banegurire iriya myenda. Reka ndihunge. Yewe, zarubaga impande zacu zose ziba zamfashe mwana Oya, wanjye. oya, uracyakomeye cyane, uracyakomeye Yewe. cyane. Ikibazo nuko nakubwiye wagize ibiro byinshi. Nuko nyine niko bimeze, reka mbe ngiye ahatari izuba mwana. Oya, ntacyo, mumbwire ze, mubwire akantu gatoya. Yego. Inkweto nazisohoye. Ese umunsi ntabwo ujya muri siporo? No, next week. Kubera? I'm not in good mood, I'm not fine. What happened, sweetheart? I don't know. I don't know. Okay, ngiye kugenda, ariko n'ubundi aba yafite, ariko numvise akubwira ko afite gahunda yo kuba ari ahangaha igihe kirekire. Biranyuye, avuga ati si byaba byari by'abakazana ba nyirabukwe bigiye gutangira. Ariko simbizi, gusa ntekereza ko mama ari umuntu mwiza. Ntekereza ko ari umuntu mwiza, rero nahamwemereye. Utazabona atinze hano bikagutungura. Wamwemeye ngo agome hano? Babe, come on. Nawe nyine nabazaga. Amwemerera, so ntabwo wakirukana umubyeyi, kandi yambwiye ko wagikunze kuba ari hano, nta bintu byinshi mu gihe cy'impeshyi, ubundi ngo nta buhinzi bari gukora, nta kintu ngo, kandi yambwiye ko amatungo afite hano yabasigiye bahita nta kibazo. Ubwo rero namwemereye ngo abe ari hano, gusa iki gihe gitumye nyine muhamagaza uzamubere umukazana mwiza muri iyi minsi mike ari aha. Ntekereza ko nishize mubereye mwiza, kuko nta kibazo nari nabona hagati yanyu. Nta kibazo. Icyumba cya gihari. Ubwo rero byari ibyo, ariko uzi gusubira muri siporo, kuko iyo udakoze siporo kuba ziteganyirijwe n'ibibi, sibyo? Nta Yego, ukore kibazo. Umwana wanjye, byumagare, byumagare. Muhamagarize umugati. Mpamagariza umugati, ariko wigize umukire urakabya ye muko. Hari icyo ugeze utuburana. Ibyo gusa, reka nkubwire rero wa mugore we, nje guhangana nawe bubi na bwiza. Iby'iwanyu byose ndabizi. Ibiki? Ibyo ari byose, ukuntu mwacurikiye umwana, n'ubundi nta nubwo ari wowe yari gushaka. Uri kubyumva neza? Niwe waje widubutsa, widubutsa. Ubu rero nje guhangana nawe. Uru rugo nzava hano warusohotsemo. Njyewe? Wowe, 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 madamu. Ntawamenya ibiri imbere. Okay, hagarara hamwe duhangane rero. Ese umuhungu wawe bino bintu arabizi? Hey, yabimenya se yantwara iki? Yabimenya yantwara ikira? Bari muranyihanganira, natinze rwose ndi kwitegura. Mwana wanjye waje se? Wansoma. Waramutse, waramutse. Baby. How are you? Meze neza. Yewe yewe. Bongera ku kazi rero, bari kunyihutisha, hari projet nari ndimo. Nizere ko mwaryohewe. Yewe, twaryohewe. Okay, chérie. Uranyangana, ntabwo ndi gufata ibya mu gitondo rero. Mushiki wanjye suzi ko yaraherutse hano se. Yambwiye ko ya timu y'abana yamaze kuyorganiza. Nakomeje kumukereza. Aryamiye nawe, ntabwo wanyibukije. Umukazana wawe ni mwiza, umukazana wanjye ni mwiza. Iyi akaba yambyukije. Ni ukutwiberaho mama. Ni umutima w'urugo rwose. Cyane. Mukomerezaho. Ni umugore wo gushimirwa. Yego. Ubwo rero murakomeza muze kuryoherwa, njyewe rero kagere, sibyo? Akazi keza. Turakoze neza. Ariko ajya guterera n'agapasi rero. Oya, iyi ngiyi sinzi ukuntu nyibonye ifashe ntareba, ubundi arabikurikirana cyane. Agira ngo ni inyana yariye rwose, ajya guterera agapasi. Oya, mama, oya, nta kibazo, asanzwe abikora. Yewe yewe. Baby. Nibyo. Muzanire iki? Cyo kuzana umugati. Ntukumbuye njyewe kubera ko rero nkunda amandazi cyane, banumva ryaryoshye, ubwoko bwari ibyo ushaka, sibyo? Oya, nta kibazo cy'ubivanga. Love you. Witeho mama. Yego, Turaza mwana gusubira mu gihe, wawe. turaza gusubira ka Yego. kamanzegereye. Yewe, ese muko ni kuriya bategurira amashati y'umugabo? Muri iriya shati uriya mugabo, uyu uriya mwana wanjye imeze iti? Meze neza. Eee, ishati ikanyaraye kuriya wagira ngo ivuye mu rwina. Aya mani ko bayiguze meza. Yego mukobwa, yewe, dore aho nibereye mama we. Ndabona breakfast twembi yatunaniye. Jyana, jyana, n'ubundi ntabyo nkeneye. Ubundi wasanga wari wanandoze, ntawamenya. Ntabwo nakuraga mama. Wamenya ibituruka iwanyu ubu bimeze gute? Twarajyana, vana ibi bintu. Umugore ndamukorera ikira, ndamukorera iki mukabyarana? N'ubundi kuva kera sinamwiyumvagamo. Tekereza wahamagara wa mukobwa wakundanaga n'umuhungu wanjye akiri mu rugo, nkamuzana akaba muri iyi nzu, noneho akamfasha kurwanya uyu mugore. Okay. Gahunda ni iyo ngiyo.